uyu mwanya n'ubuzima ubuzima turinde umuze nyamari kiremwa muntu kiranga kikananirwa kubera ko turi mwisi duhura n'ibitunaniza abavandimwe byananije tubabe hafi tubagoboke tugira umutima wa kimuntu bavandimwe dufatanye dufate umugongo abacu barashegeshwe n'amateka bakomerekejwe n'ibibazo indwara n'ibyago duhura nabyo bavandimwe ikiremwa muntu nitucyubahe ikaze musuhuze abatuteze amatwi munabibwire nagira ngo ariko mu gihe mutarabibwira mbabwire ko mwese mbwira abadukurikiye ko mwese mugize muryango cyangwa se ishyirahamwe mwashyizeho byo gushyigikira umuryango tuzi twese uri mu bibazo umuryango wa Paul Rusesabagina nkaba rero nishimiye kubana namwe ndetse n'abadukurikiye ndibaza ko babakiriye neza bahera kuri Madamu Febronia akabibwira akabasuhuza ndabasuhuje abo tugiye gukorana iki kiganiro ndabasuhuje namwe radio urumuri suhuje n'abatwumva muri iki kiganiro njye nitwa Febronia Mpongayire ntuye mu Bufaransa ndubatse narashatse mfite abana batatu n'abuzukuru ndakora nubwo ndi mu kigero cy'imyaka nagombye kuba ndi mu kiruhuko ibi twirukankamo by'ubuhunzi byatumye dutakaza byinshi bituma nyine nkomeza gukora ndacyakora ariko ni n'amahirwe nta wabyinubira ariko kandi muri uko gukora mbona n'akanya ko kumva ibidukikije kumenya no kumva ibibazo hirya no hino ari abahutazwa ari abafite ibirori cyangwa se n'abagize ibyago nk'ibi ngibi turimo gutabariza nicyo naba mvuze mwakoze kutwakira birahagije rwose kandi tukwifurije ko Imana iguhundagazaho imbaraga n'imigisha yayo ukazakomeza no kugira imbaraga zo gukora akazi nk'uko bikigaragara ko inshyi zifite urakoze rero ikaze reka dukurikizeho Madamu Christina ya murakoze kumpa ikaze ndabashimiye cyane ndumva ari n'ubwa mbere ngeze kuri radiyo yanyu urumuri nkaba rero nitwa merci beaucoup nkaba nitwa Christina Mukama nkaba ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahitwa Texas muri umujyi witwa San Antonio ndubatse mfite abana bane n'umwuzukuru umwe nkaba nyine ndi n'umunyarwanda kazi sindi umunyamerika gusa hanyuma nkaba ndi n'umuganga umuforomakazi ahubwo ubu ndi muri poze y'akazi ubu ni muri poze y'akazi kugira ngo nganire ikiganiro nikirangira ndagasubiraho nkaba rero ndi kumwe n'aba bavandimwe twifatanije twese kugira ngo nk'inshuti z'umuryango wa Paul Rusesabagina kugira ngo nyine tuganire namwe mumenye ubufatanye bwacu icyo bugamije nicyo natwe twifuza ku nshuti zindi kuko inshuti igusiga indi nshuti nuko ubumwe bugakomeza bukarandaranda nk'urwungwane
no ni nduva ari introduction abankoze ibindi ubwo turakomeza tuganira mu kanya kaza kose urakoze cyane numvise noneho nyine ni y'umuryango ushyigikira uwo muturanyi wawe numvise noneho ubundi bwo shoye gukora isano cyane rwose turaturanye inzu kuyinji yes an Antonio inzu kuyinji rwose murakoze cyane singa singa ntagira ishyari reka tu ikinyabupfura kidusaba duhere ku badamu noneho dukurikizeho ni eme yego ndabaramukije mwese mwiriweho nange rero nitwa Alice Rusesabagina ndi mfura ya Paul Rusesabagina haba ndamukije mwebwe bo kuri radio urumuri nanabashimira cyane kuba mwatwakiriye tukaza kubabwira neza uburyo mbese ibyo komite twashinze igamije tukabasobanurira muri makeya ibyayo kandi ndamukije cyane n'abaduteza amatwi aho bari hose ubundi rero nangiye ndubatse nkaba ntuye mu Bubiligi mfite umugabo n'abana batatu muri asosiasiyo rero nkaba ndi umubitsi trésorier. Urakoze cyane uri umuturanyi wa radio urumuri igihe cyose cyose ujye unyaruka reka duhe ijambo wana singa singa nawe atwibwire. Murakoze ndagusuhuje munyamakuru wa radio urumuri kandi ngushimira ko utwakiriye muri studio za radio. Nitwa Marasinga Eleazar ndi umusaza unusheshe akanguhe ntuye mu Bufaransa ndubatse kandi ndujukuje mfite abuzukuru bane muri iyi association iri shyirahamwe rya komite yo gushyigikira Paul Rusesabagina ndi perezida waryo ubwo ibindi ni mu kanya. Urakoze cyane nyakubahwa perezida ndumva tunumvikana neza turi ba grand-père na ba grand-mère nange ndagira ngo mbabwire yuko mfite abuzukuru babiri ubwo rero usibye ibintu wenda ugifite ba rubyogo naho abandi turi mu kigero. Murakoze cyane mbere yuko mbaha ijambo ndagira ngo nsobanurire abadukurikiye muri ikiganiro yuko niba turi kuvuga kuri Paul Rusesabagina umuntu yakwibaza ati kuki tutavuza abandi kuki muzi yuko buri muntu wese uri mu kaga uri mu bibazo radio urumuri nka radio ya societe civile ivugira buri munyarwanda ikamuzamurira ijwi ikamugira badashobora kugera ariko mwavuga muti kuki uyu munsi Paul Rusesabagina najya mbabwire yuko hari umwihariko kuko Paul Rusesabagina ntabwo ari umunyarwanda usanzwe. Paul Rusesabagina azwi ku bikorwa by'ubutwari yakoze ku bikorwa by'urukundo yakoze ku bikorwa by'ubunyarwanda n'ubumuntu yakoze mu gihe u Rwanda rwari rufite akaga rwaraguye mu kibaburindi abanyarwanda bica abandi we agira abo arengeramo ari we ari n'abandi bose nyine tutavuze hano wenda kuko bo batari mu kaga ariko bose turabashima kandi tubaha icyubahiro n'umwanya bakwiye twebwe nk'abanyarwanda rero akari muri urwo rwego Paul Rusesabagina kubera ko hano kuri radio urumuri twagiye tuvuga kenshi ibibazo yahuye nabyo muri iyi minsi ibibazo
byo gushimutwa kugirwa nabi na leta ya Kigali akaba ari yo mpamvu twavuze tutireka duteye amatwi abantu bishyize hamwe kugira ngo bashyigikire umuryango we baratubwira mukanya impamvu ndetse n'uburyo bashyigikiramo uwo muryango noneho rero abadamu bambabarire burya ngo ijya kurishera ku mukuru ikurishera ku rugo reka umukuru tumuhe icyubahiro cye bwana Marasinga ndagira ngo udusobanurire uyu muryango usiye ko mushobora hano turi mu kiganiro cyo kunganirana ushobora kuza ibitekerezo by'undi nk'uko muhuriye mu muryango umwe agiye rwose afata ijambo ariko reka duhere kuri perezida nyine tumubaze mu muryango uburyo witwa icyo ugamije mbese mwishyize hamwe igitekerezo cyaje gite ijambo ni ryawe bwana Murasinga urakoze kuma ijambo no kunsaba kunsobanura umuryango n'ibyawo impamvu umuryango wacu wanyu mwese wabashaka gushyigikira Paul Rusesabagina n'umuryango we witwa komite yo gushyigikira Paul Rusesabagina muri gahunda twakoze y'iki kiganiro hari ukuntu twagennye uko tuza kugabana amagambo mu gihe uraba utubajije ibibazo hari ukuntu tubona turi buze kubisubiza hanyuma tukaza kunganirana icyo gisubizo icyo kibazo umpaye nanjye ngiye kugiha umunyamabanga wa komite yo gushyigikira Paul Rusesabagina ari we madame Feboronia wasubiza icyo kibazo urakoze kandi niko bimeze koko urakoze kumpa ijambo ni ukuvuga amavu n'amavuko y'irishyira hamwe mu by'ukuri komite yo gushyigikira Paul Rusesabagina twise CSPH mu gifaransa komite de soutien Paul Rusesabagina ni ishyirahamwe ryatangijwe n'inshuti za Paul zikimara kumva iriya nkuru y'incamugongo mu maza ya mbere ntabwo twahise tubyemera ariko biza kuba impamo birababaje bamwe muri izo nshuti rero baravuze bati umuryango wa Tasiana na Paul kufite inshuti nyinshi cyane ahubwo buri wese ntabwo yaba yikoreye uwo mutwaro wako kababaro kavuye kuri iyo nkuru mbi noneho uko tugenda duhamagara umuryango uko tugiye duhamagara abana turababwira tuti nimureke twishyire hamwe buri wese atajya mukurira ahamagara turavuga dutese umuntu yajya ahamagara koko avuga ngo yungo yo turira twijujuta yego nibyo kugira kuko umuntu abababaye ariko twasanze ikindi cyaruta ari ukubafasha mu ngorane bashobora kuzaterwa na biriya bibazo byo kuburana tuzi twese yuko abunganizi barahenda kuba mu bwigunge nabyo iyo umuntu amaze kugira ibyago si byiza noneho turavuga tuti reka twishyire hamwe dukore mbese twavuga yuko ari agatsinda gato mu maza ya mbere kavuze kati reka turebe umuyoboro twabinyuzamo kugira ngo ingufu zose zizashoboka zizaba ariho zizanyura
nuko igitekerezo cyo gushinga ishyirahamwe association niko twabyita cyaje ariko hanini no kugira ngo association ibeho ubwo yatangiye igitekerezo cyahise gitangira mu nko mu minsi 5 10 yakurikiye gufatwa kwa Paul tukimara kumenya ko bamufashe bitangira mu kwa 9 ariko iryo shyirahamwe ryaje kwemerwa n'amategeko na prefegitura yo mu Bufaransa Lot et Garonne aho ntuye kuko rye bari babishinza abo bavandimwe noneho itwemerera ku itariki ya 15 z'ukwa 12 2020 ariko ntibyahagarariye aho kubera ko hari n'abantu bashobora guhohotera abandi yenda bumvise ngo bavuze Paul uyu muntu ari mu kagana ibibazo bishobora kuva hirya no hino prefegitura itugira inama yuko twanayishyirisha mu igazeti journal officiel gazeti ya leta rero yabitwemereye yaduhaye ubuzima gatozi ku itariki ya 5 z'uku kwa mbere turimo turangiza ubwo rero tuba tubonye uburyo ubwo kugira ngo abandi bose uko murumva ntabwo abantu bose bari ku ntabwo abantu bose uko ari inshuti za Paul Rusesa bagina n'umuryango we bari kujya muri ibyo ngibyo byo gukora izo za demarche zose bimaze kujya iburyo turavuga tuti wasaba nk'iradiyo ibitangaza kugira ngo inshuti zimenye aho ziri hose zimenye ko ahari icyo gikorwa zizajye zibona ukuntu zibafasha ariko ntabwo ari ishyirahamwe zategereje gusa bahise batangira ariko ni uburyo bwiza bwo kugendera mu mategeko cyane cyane ko icyo kintu ndashaka kugitsindagira akenshi nk'iyama amashyirahamwe avutse muri ubu burayi turimo abategetsi bacana ku maso cyane cyane iyo havugwamo nk'amafaranga bacana ku maso kuko hari abantu bihisha inyuma y'ibintu bibi nko gucuruza ibiyobyabwenge cyangwa se gucuruza abana b'abakobwa cyangwa abana b'abahungu mu busambanyi kugira ngo bamenye nibi izo ayo mashyirahamwe atarimo gukora ibintu bitaba ubwo rero twashatse kunyura mu mategeko ntacyo dutinya nubwo hazaba harimo ibintu byo gufasha ku mafaranga no ku bundi buryo ikintu nagira ngo mvuge cyitonderwa rero nacyo ndagitsindagira nihuta tuzi twese ko Paul Rusesa bagina yari umuntu w'umunyapolitiki ariko kandi tuzi ko yarafite n'inshuti nyinshi cyane aracyazifite na n'ubu iyi komite rero yashinzwe n'inshuti ikara izo nshuti zigahamagara izindi zigahamagara n'abamuzi ntabwo ari ikintu gishingiye ku ishyaka nk'uko bamwe batangiye kuvuga ko ari komite ya PDR ihumure ibyo bintu rwose samaze imwe narabisomye ahantu umuntu witwa sinamuvuga ariko akorera ku kinyamakuru niba ari ahejo hazaza ntabwo ari amazi imwe arasinya hope ntacyo simuzi ntacyo mfa nawe nagira ngo mwizeze ko irishyira hamwe ntabwo rirobanura nkuko yabyanditse ntabwo ari ishyira hamwe rya PDR ihumure hagize n'izindi nkunga umuntu atera ishyaka kuko twese turi abasituwayi umuntu ashobora kujya mu ishyaka ashaka yarijyamo ariko rero siko iyi komite imeze ye ubwo rero nagira ngo mubwire yuko ibintu yashatse gusesekamo bivuga ko ngo tugiye kurobanura amoko ntabwo ari byo kubera ko irishyira hamwe ntawarisenya nyuze muri izo nzira z'ubusamo zihora ziryanisha amoko kubera ko irishyira hamwe ririmo abagore n'abagabo ririmo abanyarwanda n'abanyamahanga ririmo nk'ari amoko ava mu Rwanda abahutu n'abatutsi turimo
ye nta kintu rero kirobanura muri iyi komite twavuga ni bashyira umutima hamwe ntabwo tuje mu byamoko kuko tuzi akabi byadusigiye naho nabampagarariye keretse hari ikindi mwashakaga konongera murakoze cyane madamu Febronia kutubwira amavu n'amavuko iryo shyirahamwe rigamije gushyigikira umuryango wa Paul Rusesabagina ni umuco mwiza wa Kinyarwanda ngira ngo ni n'umuco mpuzamahanga ni umuco wa kimuntu uwaba ashaka kubitirira ibintu ni uburenganzira bwe ariko icyo gihe ya twebwe tuzi ubumuntu twebwe tuzi uburyo abantu bagomba gufashanya si impamya ko Paul Rusesabagina abo yafashaga bose abo yafashije bose akabakiza urupfu afashijwe n'Imana ko yari abazi ko yari azi amoko yabo n'ubumuntu niyo mpamvu numva n'ishyirahamwe rifasha umuryango we rishingiye ku bumuntu ntawari ukwiye kuryitirira ibyo ari byo byose murakoze cyane rero reka duhe ijambo kubera ko numvise hari umuvuga yuko mugamije gutera inkunga gufasha umuryango wa Paul Rusesabagina tuyifite amahirwe yo kuba turi kumwe n'umwana we Liz ngira ngo mbanze muhe ijambo mubaze bigomba kuba bitoroshye kubura umubyeyi cyane cyane muri buriya buryo bitari biteganijwe mutari mubizi kugira ngo abantu dushobore kumva rwose ko mukeneye inkunga ingaruka zaje ku muryango ni zigomba kuba ari nyinshi yego murakoze kumpa ijambo nibyo koko twatewe tutiteguye ibintu byatubayeho byaradutunguye cyane kandi biradushoka ariko turacyakomeza kubashimira muracyadufashe mu mugongo muracyari kumwe natwe rero namwe Imana izabibitura ubwo rero jyewe nshobora kubabwira muri make uwo data ari we nubwo bwose harimwo mwese muramuzi niko nibaza ariko abaduteze amatwi ntabwo bamuzi cyangwa se bamuzi ku izina gusa ariko hari bimwe batazi nubwo rero bigoye kumuvuga muri ibi bihe cyane cyane nk'umwana we ariko jyewe muzi ku bintu byinshi cyane kandi byiza yagiye adutoza urukundo aduha umurage mwiza wo gufasha abantu wo gukunda abantu nta muntu n'umwe turobanuye we yagiye abana n'abantu bose nta robanura amadini nta robanura amoko nta robanura igihugu umuntu avamo ndetse no mu muryango twebwe kenshi yaduhaye nabyita liberté yaduhaye kwihitiramo yatwigishije kwihitiramo aho umuntu yasengera cyangwa se uwo umuntu yashaka uwo ari we wese bitewe n'uwo akunze ntabwo ari wa mubyeyi wagiye adutungira agatoki muzakunda uyu cyangwa muzabigenze gutya ubwo rero turi hano ngo tumutabarize kubera yuko ibintu byatubayeho ni ibintu bikomeye ni ibintu byadutunguye kandi kubera papa nawe yagiye abana neza n'abantu hari abantu bafite uwo mutima bameze nka we cyangwa banamurusha nizo mpamvu duhamagarira buri wese wumva bishaka wumva bishoboye akaba yaza akadufasha kumutabariza hirya no hino tukaba twasaba ko bamurekura cyangwa se akaza akanadufasha mu buryo bwa mikoro kubera ko kwishyura abamwunganira nabyo ni ibindi bintu biduhenze ariko tuzi neza ko nk'uko abantu bakomeje kutuba hafi nta kabuza bizakomeza abantu rero bashobora kuba bibaza batese ubundi iyo yicecekera yari kubiki ni ukuri yashoboraga guceceka rwose agakomeza akabaho nk'abandi bose nta kintu yari abaye ariko n'iyo atavuga
niho ha handi bari bamumereye nabi kuva yatangira kugenda abona ibihembo Kigali ntiyigeze imuhamahwema yamwirukanseho rwose kenshi mutumaho abantu imupropose imyanya ikora ibyo yashoboraga gukora byose ariko aranangira ubwo rero uriya mudari yahawe na George Bush wa Medal of Freedom yawubonye muri 2005 ndetse n'indi myinshi yakurikiyeho kuko yabonye imidari irenga 30 yahawe imidari irenga ndumva ari nka 36 niba ntibeshye harwa yahawe na Communauté Française hani Bruxelles hari myinshi yaboneye muri Amerika irimo ya Zarantos Foundation hari nibindi byinshi afite nka doctorat honoris causa afite kuba ari umuturage wa Itali mu mujyi witwa Torino afite ibyo bita citoyenneté d'honneur afite mu mujyi wa Chicago umunsi ku itariki ya 7 z'ukwa 12 ni journée rusesabagina ubwo rero ibyo byose ni ibintu byagiye birya Kigali ni ibintu byagiye birya abategetsi ba Kigali harimo umukuru w'igihugu nyine bimutera gukora ibyo yakoze ariko mu byukuri kubera ko data yagiye akora ibyo bintu byinshi yagiye abishimirwa n'amahanga ubwo rero nyine ni muri urwo rwego yagiye abonamo n'inshuti zitandukanye abanyamahanga abanyarwanda abanyarwanda n'abamoko yose ndetse n'uturere twinshi dutandukanye ndumva naba ndekeye aho mugize ikindi mwashaka ko mbabwira nta kibazo ndahari nababwira urakoze cyane Reka noneho duhe ijambo Marasinga atubwire uravuze uti turatabaza ni byiza kumutabariza ariko se kumutabariza ni zihe impungenge zitandukanye zituma mu mutabariza bwana perezida wa komite Marasinga urakoze kumbaza icyo kibazo ni ikibazo cy'ingenzi kuko ari nacyo ahubwo ari imwe mu mpamvu zikomeye cyane zatumye iyi iri shyirahamwe ya association komite yo gushyigikira Paul Sabagina ibaho Risa umukobwa we umwana we yamaze kutubwira impamvu azi kandi zizwi n'abantu benshi zituma Paul baramufashe bakamwungeta kuva igihe kirekire kugeza igihe ubu ngubu yabaye umunyago ni ukubera iki rero bamushimuse ni ukubera ko yarasanzwe yamagana ibi bitagenda neza muri kiriya gihugu cyacu cy'u Rwanda uko gufatwa kwe rero uburyo yafashwemo yarashimuswe ajyanwa bunyago kugira ngo bigende bite rero kugira ngo agirirwe nabi kuko kuba atavuga rumwe na leta ahubwo akamagana amabi yayo afatwa nk'umwanzi w'igihugu nkuko bakunze kubivuga ngo utavuga rumwe n'ubutegetsi utavuga rumwe n'abategetsi na leta ngo aba ari umwanzi w'igihugu cyokora tuzi ko nta munyarwanda ufite kwitwa umwanzi w'igihugu muri ibi bihe bashakaga kumugirira nabi no kugirira nabi umuryango we kuko iyo umuryango ubuze umubyeyi
yaba afunzwe cyangwa atakiriho agahinda uwo muryango urimo abari kenshi ndetse n'ibibazo nabyo abari uruhuri iby'imibereho twese kandi tuzi kenshi ko umugabo ari inkingi y'urugo mu bijyanye no kuruhahira kuruvuganira n'ibindi n'ibindi indi mpamvu idutera impungenge niyo gushaka kumucecekesha kumucecekesha kugira ngo adakomeza kuvugira abarengana ndetse no gutera ubwoba no gushaka gucecekesha buri wese washaka gutera murye nawe ashaka kwamagana akarengane ubutegetsi bugirira abanyarwanda n'ikiremwa muntu tukaba kandi dutekereza kandi tubona ko bitari ugushaka kumugirira nabi gusa cyangwa kugirira nabi umuryango we gusa ahubwo harimo no kumutesha agaciro bishatse kuvuga ko abasanzwe bamuziho ubugabo n'ubutwari ngo bamukureho amaso bamwitaze kuko muri uko kumutesha agaciro bavuga bati yigize intwari ya midari yose yarabeshye kugira ngo ayibone ibyo avuga ko yarokoye abantu ba 1,638 muri Hotel de Mille Collines Kigali muri cya gihe byari bikomeye igihe cya jenoside mu kwezi kwa kane ngo arabyiyitirira ntabwo ari byo ntabwo butwari ibyo birazwi ko bamugendaho bashaka kumvisha abantu babizi bamuzi ko ari umugabo ko ngo ibyo byose abyiyitirira icyo ni ikintu kidutera impungenge iyo bashatse kwambura umuntu ubumuntu kumwambura ubutwari yagize kugira ngo berekane ko ari umubeshyi ko ari umunyabinyoma ibyo bikaba ari ukumutesha rero agaciro akaba ari impamvu zikomeye rwose izo mpamvu mvuze uko ari eshanu zikaba zidutera guhangayika cyane ikindi kidutera impungenge tukaba tunamutabariza nuko ishimutwa rye ishimutwa rye rigaragaza ko arengana iyo ataza kuba arengana akaba afite hari ibyaha leta imurega iba yarabimureze igasaba inkiko zaho abarizwa mu Bubiligi igihugu afitiyemo ubwenegihugu cyangwa se muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho afite uburenganzira bwo gutura kandi anaba ndetse n'ibindi bihugu bagasaba ubufatanye kugira ngo noneho bamucira imanza bimenyekane iyo barashakaga ko ajyanwa no mu Rwanda bagombaga gusaba ubwo bufatanye ariko u Rwanda ntirugire gutya ngo
rwibete rwirukwepe ibindi amategeko ruyica cyane cyane amategeko mpuzamahanga ruce amategeko nkana hanyuma rumushimute rwamushimuse rwamushimutiye i Dubai ku itariki ya 27 za z'ukwezi kwa Kamena muri 2020 bamumarana iminsi itatu aboshye amaguru n'amaboko apfutse mu maso atazi n'aho ari umuryango n'inshuti ze nabo bari batazi aho ari baza kumwerekana ku itariki ya 31 Kanama muri 2020 nibwo ribu yamwerekanye imwereka abanyamakuru i Kigali mu Rwanda birumvikana rero ko ibyo biteye inkeke bikaba ari ibintu biduhangayikishije ikindi kiduhangayikishije nuko afashwe ubu ngubu muri gereza tuzi ko hakorwa iyicarubozo nko kutavurwa cyangwa se ibisa no kuvurwa magendu kubera yuko umuryango we umwoherereza imiti ariko abayobozi ba gereza ntibayimugezeho ibyo birahangayikishije cyane bijyanye n'ubuzima bwe ikindi kintu kiduhangayikishije kandi gituma tumutabariza namananiza mu rubanza amambere babanje kumwangira guhitamo avoka yishakiye abunganizi umuryango we umushakira abunganizi ariko leta irabyanga irabanga ahubwo imwumekaho abayo bizewe nayo bagomba kuba bayikorera bityo rero bikumvikana ko ahubwo Paul Rusesabagina adashobora kubona ubutabera ngizo rero mu magambo make impamvu ziduhangayikishije zatumye asosiyasiyo ihaguruka iravuga iti twebwe tugiye kumutabariza nicyo gitumye twagusabye ko waduha umwanya kuri radio kugira ngo tubitangarize n'abandi banyarwanda ndetse n'abanyamahanga nabo babyumve urakoze rero mbaye ngarukiye aha niba hari ikindi kibazo nacyo ndivuze kugisubiza nibyo impungenge zo ntizabura cyane cyane iz'ubuzima iyo umuntu azi gereza z'u Rwanda nyine ukuntu zibayeho hakaba hazwi uburyo uriya uyoboye u Rwanda yanga abatavuga rumwe nawe ubundi ahangaha twari tugize ikiganiro nimugoroba n'impuguke mu byerekeranye n'imiyoborere tuvuga ku gitabo cya uriya Michael Rong w'umwongereza kazi aho muri icyo gitabo yagaragaje ko we iyo yumva mutagendana arakwica ngo yabigize idini imyemerere ahubwo kutica nibyo kuri we adashobora kubyumva mwumva rero ko kumva umuntu watavuga rumwe amufite hafi ye ari muri gereza ze
ibyo bintu byagombye gutera impungenge cyane cyane ko nkuko tuzi Paul Rusesabagina ari umuntu nawe ukuze mu myaka ubuzima bwe bukaba bugerwa mbese ari ukubungabungwa uburyo bwa hafi gutungwa n'abaganga n'imiti y'abaganga kwitabwaho bikaba rero biteye impungenge ikomeye cyane kugira ngo kuko niyo mpungenge ikomeye kurusha izindi ko ashobora guhungabanira muri ziriya gereza ndashaka kuvuga ubuzima bwe Imana ibane nawe imufashe ko ndumva akaga ko kugirwa nabi muri ziriya gereza rwose ni kanini kurusha ibindi byose reka rero duhe ijambo Madame Christine Madame Christine Mukama atubwiye ko ari vice-présidente hanyuma atwunganire nawe atugezaho iyo nkunga isabwa ese twumvise nyine ko hacitse icyuho kandi ko n'impungenge ari nyinshi zitandukanye iyo nkunga isabwa irasabwa nde irasabwa ingana iki inkunga niyo mu ruhe rwego gira icyo tubwira Madame Christine Mukama kuri izo nkunga zisabwa n'abo muzisaba ijambo ni ryanyu ya murakoze cyane kumva ijambo by'ukuri mbere yo gusaba inkunga twabanza tukavuga ko icy'ingenzi nkatwe inshuti z'umuryango wa Paul Rusesabagina n'abantu bamuzi twese twahera mu gushimira Imana cyane kuba agihumeka kugeza magingo aya kuko ni ibitangaza by'Imana ni kubw'ubuntu bwayo urebye uburyo bamutwaye bamushushubikanije batunguye abantu kandi urebye n'ibikorwa byabo uko bisanzwe bimeze uravuga uti burya koko Imana igira amaboko kandi niyo tugomba kumushyira mu biganza kugira ngo azashobore no gufungurwa amahoro ya inkunga ya mbere rero ni amasengesho niyo nkunga ya mbere kubamuzi kubatari bamuzi bakamwumva inkunga y'amasengesho niyo ya mbere tukamusengera tukamushyira mu biganza by'Imana kuko jyewe impamvu zatumye joininga cyatumye nemera iyi responsibility yo kujya muri groupe yo kubana nabo ikintu cya mbere cyabinteye ni ukubera ubucuti nyine mfitanye na famille ya Paul Rusesabagina birumvikana cya kabiri turi abaturanyi cya gatatu nkunda ibintu byo kuvugira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ikindi cya kane ndi umukristo banyarwanda bavandimwe muri kutwumva namwe banyamahanga mwese ikintu nasaba cya mbere ni kugira ngo twese dushyire hamwe buri munsi uko bwije uko bukeye dushyire Paul Rusesabagina n'umuryango we mu biganza by'Imana kugira ngo uko yakomeje kubarengera ikomeze barengere kurushaho kugeza igihe tuzababonera twongera tukabana mu mahoro nk'uko twabanaga mbere iyo niyo nkunga ya mbere ya kabiri navuga ni uko abantu buryo ugize ibyago bikagutungura nk'uko hari benshi bari bakuzi bareba hirya ngo ni ukuri mu byago ariko najya mbibutse yuko abanyarwanda nyine mu muco wacu bavuga ko inshuti y'ukuri koko buryo iboneka mu byago inshuti zazabona mu byago bayita inshuti y'umwezi ya indi zari uko wasetse wahijije akayoga ngo musangire ariko ntabwo tugomba kuba bene izo nshuti z'umwezi tugomba kuba inshuti nyazo mwikwitaza rero famiye ya Rusesabagina ngo ni uko iri mu byago ndabinginze rwose abamuzi n'abatamuzi mwibitaza ni mubafate mu mugongo mubegere ari ukubasengera ari ukubavugisha ibyo ni ubumuntu kandi ubumuntu buruta byose nibwo tugomba gushyira imbere mu bikorwa turimo nkatwe b'impunzi tuba turi hanze tutagira igihugu
turi mu bihugu by'abanyamahanga nubwo twagira ubwenegihugu ariko icy'ingenzi burya ni ukugira ubumuntu aho waba uri hose indi nkunga rero nk'uko babisabye bababwiye ko kubera nyine ruriya rubanza rw'abatunguye nta wari uzi ko bazamutwiba yaturuka hano San Antonio murabyumva igikoba twacitsemo na n'ubu ntabwo umutima irasubirana kumva wari uturanye n'umuntu ubana n'umuntu umunsi ku munsi wajya kumva ukumva ubonye amafoto ngo ari muri RIB twabaye nk'akubiswe n'inkuba ngo rero muri uko gutungurwa na famiye yatunguwe gutyo n'inshuti zitungurwa gutyo birumvikana nta wari witeguye amikoro yarakenewe kugira ngo abagomba kumwunganira muri ziriya manza babone amafaranga yo gukoresha ngo wenda umubitsi araza gufata irindi jambo atubwire uyu muryango ushobora kuba ufite akawunti yawo yo gufasha famiye noneho rero abantu bose bagerageza gutanga inkunga uko bifashe uko bifite inkunga y'amafaranga inkunga y'amasengesho inkunga yo kuganiriza umuryango no kuwegera no kutawitaza ikindi navuga rwose gisa n'igisoza nuko ndabinginze cyane cyane ndabwira abanyarwanda ko abanyamahanga bo nta kibazo buryo abanyamahanga baturusha urukundo batabara n'umuntu batazi n'uwo batigeze babona ariko abanyarwanda na nyambinginge rwose tugerageze dukoremo twa tuntu ndumva Febron yabivuze agitangira utwo tuntu tuvuga ngo umuryango uravutse wo gushyikira famiye rusesa abagina ngo ureya ngo bura ngo nango na bapederi cyangwa na ba Mercede cyangwa ngo na bahutu gusa cyangwa batutsi gusa ibyo bintu rwose mubikuremo kuko Paul Rusesa abagina abantu bose bamwibonamo niba hari umuntu washoboye guhuza inguni zose z'abanyarwanda bagashobora kumwibonamo no kumwisangamo ni Paul kurenza abandi bose kwa Paul hagenda abatutsi hagenda abahutu kwa Paul tuhagenda tutari mu ishyaka rya Mercede cyangwa PDR kwa Paul tukaba inshuti duhuje ibintu bike cyane abanyenduga barahagenda abakiga barahagenda abantu bose bamwisanga aho bamwisanduraho nk'uko rize nawe bivuze Paul ni umuntu utanga freedom ni umuntu uvuga turi umuturanyi n'inshuti yanjye niba dufite ibyo dutandukaniyeho ndabyubaha nk'uko nawe wubaha ibyanjye banyarwanda rero bavandimwe rwose ari abari muri politike ari abari muri societe civile abari mu mashyaka hirya no hino ndabinginze Paul mwimureba mwishyaka mwimureba mw'umuhutu mwimureba mwo imvange cyangwa ikindi mushaka kumurebamo ni mu murebemo umuvandimwe w'impunzi wagize ibibazo nk'uko nawe wabigira nanjye nkabigira kandi umenye ko Paul twese tumuhuriraho hanyuma mufashe n'ukuri mutitangira itama ibintu by'amatiku mubivemo mubireke ahubwo dutarize umugozi umwe ko niba bimubayeho uyu munsi ejo ni nge ejo ni kana kawundi uwo muco tuwige wo gutabarana no kugira ubumuntu muri byose n'ahantu hose ye kindi rero natabaza n'abanyamahanga ariko ubu ntibumva ikinyarwanda ndakeka perezida azadufasha nanjye nzaba ndi kumwe mugwa mu ntege tukandika amabaruwa y'ibyongereza n'ibifaransa tugatabaza communauté internationale yaba ari abanyaburayi n'abanyamerika nta muntu twari dufite mu banyarwanda b'impunzi ushobora kuba arusha nzi waba arusha Paul Rusesa abagina icyubahiro mu banyamahanga waba abanyaburayi cyangwa abanyamerika urugero natanga ni uko njye ubwanjye nageze muri yanzu ya Capitol hariya muri Washington DC ngiye mu mudari wa Paul Rusesa abagina witwa Rantosi niho naboneye umuntu bwa mbere witwa Nancy Pelosi yari yaje muri uwo mudari we aje kureba uwo munyarwanda wa uhawe ndamwibuka ko yifotozanyije nawe natwe twese tujya kumufotozanyaho n'abandi banyacyohero bakomeye kindi nakongera nuko nyuma yuko Paul Rusesa abagina abona uwo mudari wa Rantosi umuntu wamukurikiyeho kuwubona murumuna wa Paul Rusesa abagina muri Rantosi medoro batanze wahawe Joe Biden uyu perezida wacu dufite ubu ngubu bivuga ko Paul Rusesa abagina ni mukuru wa Joe Biden mu byerekeranye na Rantosi umudari ubwo byabaye ngombwa ko Paul ajya mu mudari wa Joe Biden kuko iyo bawutanze uwagukurikiraga aza ari mukuru wawe mugahuza urugwiro mukagirana ubumwe nyine nkaba rero numva twagira igihe cyo gutabaza aba ba Democrats bari ku buyobozi muri Amerika n'aba Republican bose bamuzi kandi baramukundaga
impande zombi rwose nta kindi dusaba nuko Paul Rusesabagina yafungurwa nta kindi dusaba leta y'u Rwanda nta n'ikindi twahagurukiye bamufungure ibindi byose tuzashima imana dutabarutse nicyo nakongeraho nta kindi dukeneye ko umuturanyi wacu agaruka mu rugo dukeneye ko umuryango wongera ukamubona natwe twongera tukabana nawe nkuko twabanaga mbere murakoze cyane reka tugushimire kuri ibyo utwunguye kuri Paul Rusesabagina cyane cyane nyine bijyanye n'ubufasha bukenewe nagira rwose ngo nkunganire twese dutuye mu bihugu dufite ubwishingizi bwo kuvurwa dufite ubwishingizi bwo kujya mu bitaro dufite ubwishingizi bw'ibyo wakwangiza ariko ikintu hakiriya nta muntu ufite ubwishingizi bwacyo ikintu hakiriya nta bwisungane bundi bubaho bushobora kunganira umuntu mu gihe cyamuguyeho bivuga yuko niba Paul Rusesabagina abirimo tuzi ko yari umugabo usanzwe yitunze ariko biriya bintu birengeje ubushobozi bw'uwari wese birengeje yewe bigiye no mu rwego rw'igihugu ubundi bikaba bisaba rero ko imbaraga zishyirwamo ari nyinshi kandi na benshi nkaba rero numva byumvikanye kuko we ubushobozi bwe nubwo yari asanzwe yitunze ari umugabo ntabwo bwageza aho yakwivana muri biriya bibazo ntabwo byageza aho uriya muryango we byanze bikunze wahungabanijwe no kubura umuntu wawo ariko uzahungabanywa no kubura ubushobozi kuko ndibaza ko kuva yashimutwa umudamu we niba hari n'ibindi yakoraga byose biba biri mu manama biba birimo gushaka ubufasha biba birimo byose byarahagaze abana be nabibera umuhamya mpamvugana n'abana be batandukanye ingo zabo abazifite abahafite imirimo basa naho babishyize hagati y'udukubo bose ibyo bintu byose bihungabanya umuryango kandi bitarateganijwe kandi bisaba ubushobozi bwo hejuru bisaba ko abantu bafasha ari benshi kugira ngo uwo muryango urengana ushobore kubona kumva uri kumwe n'abandi bantu ikindi navuga ni uko burya umuntu uwo ari wese yewe Marasinga Madame Christine twese iriya ngoma turabakandida bayo uko turaha yaraturenganije ku buryo ubu ni ubutandukanye ariko ntabwo irekeye aho ejo njyewe n'undi wese muri twe n'undi wese udukurikiye ashobora kwisanga ageze mu bibazo bikomeye ashyizwemo n'iriya leta kuko nkuko navuze twagiye dukora ibiganiro byinshi n'ibimenyetso byabo ituma mu mahanga b'ubwicanyi bwo guhemukira abanyarwanda batuye mu mahanga nta gitangaza ari uko umwe wari wese yakwiyumva ari mu mwanya nk'uriya kandi yakwishimira yuko agira ubwunganizi n'abantu bamubwira yuko bari kumwe nawe bakamukomeza kandi bakamutera inkunga iyo ari yose murakoze rero urakoze Madame Christina reka dusubize ijambo Aime mwavuze ko Lis akaba ari secrétaire ari trésorier birumvikana ko hakenewe inkunga katubivuge rwose y'amafaranga kuko abavoka bunyira ngo barahenda n'ibindi kuko abomba ibikoresho abomba cyane cyane umuntu ari kure abakeneye tematike y'indege abakeneye ntabwo ari ikintu cyoroshye
ndagira ngo utubwire nyine uburyo bw'ikigega twakigeraho dute ese hari muri komite mwiyorganije mute kugira ngo inkuzo nkunga z'abantu batandukanye hirya no hino cyane cyane bari ku isi hirya no hino zibe zabageraho madame umunyakigega ego bwa mbere rero habanje gukorwa legal fund yo muri Amerika uretse ko umuntu yayikoresha aho yaba ari hose ku isi ariko byagezeho tukumva abantu bagenda banatubaza ngo ese nkanje ndi mu Burayi twayimuha bikamunanira cyangwa bakatubaza ibibazo uduza gusanga ko nubundi byaba byiza kuri iyi komite dushyizeho na nimero ya konte bityo bikorohera abanyaburayi ubwo rero abanyaburayi rwose konte ibintu byose birimo turacyari kubikora konti zasohoka nko mu minsi icumi iri imbere ndumva izabitugezeho noneho tuyisakaze hose wayikenera ariko hagataho kuri rya tangazo ndumva umunyamabanga yaryohereje hariho amanimero yacu hagataho uwagira ikibazo wavuga ati jyewe nshobora kubakorera sheke cyangwa nshobora kuba mbahaye mu ntoki uburyo bwose burashoboka nubwo bwose tuzi yuko iyo konte turi kuyikora ikaba ababishobora bose bayinyuzaho hari abantu benshi bavuga bati jyewe mfite umuryango mu Rwanda jyewe sinifuza ko izina ryanjye rigaragara ibyo byose turabizi uwashaka yaduhamagara rero yahamagara umwe muri twebwe byose twabikemura twakumvikana ndumva muri make yari ibyo nibyo narimo nshaka nimero zanyu kugira ngo mbe naziha abantu kugira ngo babatelefone bakeneye gutanga inkunga hagataho ngaho noneho noneho sinzi niba natanga izanyu mwese cyangwa niba zinatanga iza trésorier wenyine ariko kubera ko ari ku isi yose zose ndibwira ko ntacyo byaba bitwaye kubera yuko hari uwavuga ati jyewe nziranye n'uyu nguyu kurushaho cyangwa negeranye n'uyu nguyu kurushaho cyangwa se dusanzwe tuziranye wenda byamfasha nkamwisanzura nkamubwira mwisanzuyeho buri wese uko yabyumva nta kibazo ya urakoze cyane ndumva tuzengurutse ibyo twashobora kuganiraho byo kuri iki gikorwa nyine ki komite mwashyizeho yo gushyigikira yo kufasha umuryango wa Paul Rusesabagina nawe awurimo keretse niba hari ikindi mwumva twakongeraho mwakongeraho kugira ngo cyane cyane gushishikariza abantu nyine kugira ngo babe koko babatenga mu bitugu reka niba madamu Febronia niba hari icyo wakongeraho icyo nakongeraho murakoze nuko muri iki gikorwa cyo gushinga komite ishyigikira Paul Rusesabagina ni nk'icyitegererezo mu by'ukuri ni nk'icyitegererezo kubera ko usanga mu Rwanda abanyarwanda mumbabarire aho muri hose mu nyumva usanga umuco wo kudatabara ari wo usigaye ugaragara cyane aho bashobora gusenyera umuntu mureba ntihagire icyo uvuga aho bashobora kurigisa umuntu ntugire icyo uvuga aho bashobora kwicira abantu urubozo ntugire icyo uvuga ugasanga mu Rwanda hameze nk'icyo twakwita la jungle ni ukuvuga ko ari nko kubaho nk'inyamaswa aho umuntu wese yumva ari nyamwigendaho ariko abitewe n'ubwoba ubwoba avuga ati cya gikoko kitazanshinga amenyo ariko muri ubwo bwoba
ugasanga ahubwo kirimo kirakugera amajanja wananiwe kuvuga ukiri muzima biteye ubwoba rero no kuvuga ko uwo muco wo kudatabara utuma umuntu yitwa mbese yumva ari nyamwigendaho bitera muri rusange no guhamuka ugasanga n'abantu ntabwo bakimenya ko ari abantu hari abantu nka batatu cyangwa abane bambwiye bati hari ibintu twaganiraga bisanzwe ati yo bati wowe uracyari umuntu numvise agahinda kanyishe ibyo tubiveho rero tugaruke kuri iyi komite ni nk'icyitegererezo kivuga kiti tuje guhururiza n'izindi nzirakarengane zuzuye mu minyururu hirya no hino mu gihugu izibura irengero cyangwa n'abandi bajujubijwe nk'uko nabivuze basenyerwa kandi nta nubwo bahawe indishyi z'aho bajya kuba ngo bakomeze ubuzima bwabo ni icyitegererezo rero ku buryo uko mbyumva imbabare ni nyinshi abarenganywa ni benshi ariko ntabwo umuntu yakwicara ngo abamenye bose ahubwo noneho ababazi nibashyireho izindi komite haveho komite yanaka nk'uko twabivuze turi abakandida bagaburiya butegetsi bw'i Kigali ntabwo umuntu yabitsinda kuko nibwo turimo turareba ibikorwa bibi ibikorwa bibisha burimo gukorera impunzi nakwifuza ko habaho komite nyinshi nubwo zaba zinoma umuntu ngo ni naka ariko hashobora no kuvuka komite zirengera bariya abadamu na bariya abantu babishakira udufaranga ku muhanda ukangana komite rero zishobora kuba ari nyinshi noneho ubwo zikagira ihuriro aho kugira ngo ivutse tuyirwanye ahubwo noneho tukagira ishyari ryiza ryo kuvuga tuti niba hari n'undi muntu twumvise warenganye nyamuneka umwegereye nashinge igikorwa abandi bakiyoboke kuko hari igihe umuntu ashobora kudatekereza ko icyo gikorwa cyabaho noneho ibyo bikorwa ayo mashyirahamwe namara guhura huza ingufu zirwanye igitera ibyo bibazo ngaho rero cyono abatwumva mubishoboye twajya tunafatikanya kugira ngo twungurane inama z'uko umuntu yabigeraho kuko kuguma mu nguni ya buri wese ntacyo bizatugezaho umuntu ashobora kujya kumva akumva niwe wafashwe kandi yarigumiye mu nguni ye nibyo navuga rero byo kugira ngo twishyire hamwe twere kuguma mu bwigunge dutabarane nibyo navuga mwakoze twakira mwakoze namwe narimaze gushyira kuri ecran z'abadukurikiye hirya no hino ku isi telefone zanyu bitewe n'igihugu urimo lise rusesabagina ari mu Bubiligi nimero ze murazibona ko ari z'Ububiligi madamu Febronia ari mu Faransa Christina Mukama ari muri Amerika Eliezari nawe ari mu Faransa icyo gihe bitewe n'ahakoroheye wa telefona ukoroheye nyine noneho akakuha uburyo watera inkunga ya twese irakenewe kuko nk'uko byavuzwe bigasubirwamo nejo bundi dushobora kumva nawe n'undi ntabwo mbyifuje twagishyizweho ibibazo n'iriya leta y'i Kigali kuko ntawe ikirakara urutega icyo gihe nk'uko twabyifuza ko bitubayeho badutere ingabo mu bitugu natwe dushyigikire iki gikorwa cy'aba bantu batangije igikorwa cy'ubumuntu igikorwa cyiza ndagira rero ngo buri wese asezere ijambo ryo gusoza mu nteruro nkeya hanyuma dusoze ikiganiro cyacu reka duhere kuri perezida usezere yego urakoze muri uku ugusezera ndagira ngo nongere ngushimire na radio urumuri mwatwakiriye
ukaduha urubuga rwo kubwira abanyarwanda n'izindi nshuti z'umuryango wa Paul Rusesabagina ikituraje ishinga icyatumye iyi association ibaho mwagize neza rwose hanyuma ndagira ngo nongere nibutse ko iyi association komite yo gushyigikira Paul Rusesabagina atari ishyaka rya politike Fivoronia yabivuze ni association mu gifaransa bita association sans but lucratif yagiyeho ikurikije itegeko ry'Ubufaransa yahawe ubuzima gatozi itegeko ry'Ubufaransa ryo mu 1991 iri rero mu rwego rwa za association bita association rwa 1901 ntabwo rero ari ishyaka rya politiki rwose nanjye mbisubiremo byumvikane abashaka kuyobya ibintu babe baretse rwose nta mwanya bafite kandi iyi association ikaba nyine ikorera ku isi hose aho abantu bafite umutima wo gufasha umutima w'impuhwe bari hose bashobora kuzayiyambaza nta kibazo ivugira ubungubu Paul Rusesabagina ariko Paul Rusesabagina ari kumwe n'abandi bantu nabo bakeneye kuvugirwa ni ukuvuga ko tutabibagiwe nabo twahoza ku mutima ndetse nk'uko nawe wigeze kubivuga mu kanya uti buri wese ni kandida uru rugamba turiho muri iyi association ntabwo ari urugamba rwa Paul n'umuryango we gusa ni urugamba rwa twese uyu munsi niwe ejo yenda ni jyewe ejo ubundi ni wowe ubwo rero ntibizatubuza gukomeza ibikorwa nk'ibi igihe bizaba bibaye ngombwa ntabwo ntitwifuzaga ko hagira n'abandi bajya mu kaga nka kariya ariko umunsi bizaramuka bibaye ngira ngo habayeho indi komite natwe twayitabira cyangwa se n'iyi ngiyi ikaba yakomeza ibyo bikorwa igafata nanone mu mugongo w'abagize icyo kibazo nkaba ngira ngo abantu batwumva batsinde ubwoba kumva ibintu nk'ibi byaduhagurukije ukabibona ukabyumva ugaceceka ubu uri umufatanyacyaha n'uwakoze icyo cyaha nka kiriya cyo gushimuta umuntu ndagira ngo mbabwire akantu mu gifaransa umuntu yigeze kuvuga yaravuze ati l'homme qui parle fait peur l'homme qui ne parle pas a peur ni tutavuga tuzaba twarishwe n'ubwoba udushaka azadufata uko abonye kose ariko nituvuga nawe tuzamuca intege bizamutera ubwoba nawe icyo rero nkagira ngo rwose tukizirikane tugikomereho kibe nacyo intego yacu nabanje gushimira radio urumuri ndagira ngo nshimire n'abitabiriye ubutumwa bwacu kuva aho dushyiriye
ahagaragara itangazo ko hari association yo gufasha yo gushyigikira Paul Rusesabagina n'umuryango we. Ndagira ngo kandi mbashishikarize uwo muco mwiza wo gutabara no gutabarana. Ndagira ngo mpamagarire abandi babishaka kuba abanyamuryango b'ishyirahamwe kugira ngo amarembo yaryo afunguye abakire. Kubakira rwose biroroshye cyane, nuko mwabonye nomero za telefone zagiye kuri ekran, ni ugufata imwe muri zo mugahamagara mukamenya uko mwakwakirwa muri association. Biroroshye cyane rwose kuba umunyamuryango wa association ubishaka, kandi wumva ko icyo tugamije nawe ze ku mutima. Nkabasaba ko twahoza ku mutima Paul Rusesabagina no kumufasha kuva mu menyo ya rubamba aho ari hariya. Nkaba nagarukira aha bagenzi banjye, niba hari uwagira ikindi naba nibakiwe yaza kucyongeraho. Ariko ngatangariza n'abarimo kutwumva n'abazatwumva ko ubu twebwe twaje duhagarariye association ari twe bahaye umurimo wo kuyikurira. Hari umwe muri twe rero utari kumwe natwe kubera ko we atavuga Ikinyarwanda. Ni ukuvuga ngo ubu turi bane, ariko mu by'ukuri ibiro biyobora association tubirimo turi batanu. Murakoze rero ubwo yewe ndasezeye, ariko turacyari kumwe kugeza iki kiganiro kirangirira. Ijambo ndishubije umunyamakuru. Urakoze cyane Bwana Eleazar, reka duhe ijambo Madame Christine Mukama nawe asezere ku badukurikiye mu nteruro nke. Madame Christine Mukama. Murakoze cyane, ndabashimiye ikiganiro kiza twagiranye, nkaba nshimira n'umuryango nyine wa Paul Rusesabagina soutien pour Paul Rusesabagina family. Abayugize ni benshi, tumaze kugira aba members benshi. Nkaba mushishikariza nyine nk'uko president bivuze ko amarembo yuguruye ku bantu bose nta urobanuye, waba uri muri politika utayirimo, waba uri mu Rwanda cyangwa hanze yarwo, nta karere, nta moko, nta kintu na gito tuvangura. Ni ubucuti n'ubumuntu nizo ndangagaciro z'abanyamahanga. Hamwe n'abanyamahanga harimo umutaliyani, we yavugaga ni umutaliyani w'inshuti ya Paul w'inkoramutima. Muzi hano buriya n'abanyamerika bazazamo. Reka dukomeze twamamaze uyu muryango kugira ngo n'umutaliyani w'umututsi ibyo Madamu Febronia yavugaga. Reka rero dukomeze tuwushishikariza abantu bawuyoboke, bawukunde, bawufashe. Nk'uko babivuze, siporo gusa dutabariza, ubwo niwo wabubanje. Haje n'andi mashyirahamwe nayo nitwayarwanya, ahubwo twayafasha, hakazagira niyo haba impuzamashyirahamwe. Twiga ubumwe, ubumwe n'ubwiyunge nyabwo nibwo buzadufasha gutsinda ikibi kirangwa kiboneka mu Banyarwanda. Numva nabashimira, nta kindi narenzaho. Murakoze cyane, ubwo tuzongera ubutaha. Ndagushimiye natwe, urakoze cyane ku magambo meza utubwiye. Reka duhe niusigaye ndumva Lisi ijambo nawe ryo gusezera. Yego, murakoze cyane rero. Nanjye uretse igushimira, ibindi nabasubiyemo iby'abandi bavuze. Mwakoze cyane kuduha akanya ko kubabwira imigabo n'imigambi ya komite yacu, kandi turakomeza no gushimira abakomeje kudufata mu mugongo mu buryo butandukanye,
ahasigaye rero n'abandi mwese karibu mukomeze muze kandi rwose ntago byoroshye kora ko ejo uyu munsi nitwebwe ariko ashobora kuba ari mwebwe natwe tuzifatanya namwe dukomeze duterane ingabo mu bitugu ubwo rero ndabasezeyeho muramuke naho utaha ya ndumva madame Febronia yasezeye hari simbe muniganye ijambo hari ikindi wavuga cyo gusezera madame Febronia cyo navuga cyo gusezera nuko Paul Rusesabagina twavuze ntabwo ari ugusubira inyuma twavuze ibikorwa byinshi yakoze ariko nko ku giti cyanjye namumenye muriye nawe mu bikorwa byo gutabara nuko uvuga rero icyo gikorwa cyo gutabara ngiye kukibabwira nuko muri 2017 twahuriye mu mugenzo mwiza wa gikirisitu wo kwibuka umwana Richard Sheja nabihaye imana bazize intambara bishwe na n'inkotanyi igakurazo aho muri gitarama duhura nawe mubabare ko nasubiye inyuma ho gato nuko icyo gikorwa gye nagi nubwo abo bantu bitabye imana kwibuka abantu bagiye nk'abamarayika kandi bazira karengane ni ukuvuga ko gukomeza kwibutsa amazina yabo no kubasengera burya nabyo ni igikorwa cyiza cya gikirisitu ngaho jye aho namumenye sinari impunzi mbona rero ni umuntu ahubwo twari dukwiye gutera ikirenge muke tugakuza uwo muco wo gutabara tugakuza uwo muco wo kutireba gusa nicyo kizatuma duca urugomo tukazana amahoro aho umuntu wese yakumva atekanye kuko abazi ko hari abantu bamushyigikiye abantu baba bamwifuriza ibyiza mwakoze rero kuduha uyu mwanya wo kuvuga Paul Rusesabagina no kumutabariza kandi tuzakomeza tubikore kugeza igihe aviriye hariya hantu ari muzima nicyo tumwifuriza murakoze ndabashimiye mwese kubona mwabanye natwe kuri uyu mugoroba mukadusangiza byinshi kuri uwo muryango mwashinze wo gushyigikira Rusesabagina n'umuryango we Radio Rumuri nayo ntabwo mwakagombye kwishimira kuko twebwe turi kuri umurimo wacu radio itabariza buri wese duherutse gukora ikiganiro ku muntu nyine wari watumwe na Leta y'u Rwanda mu mahanga kwicana twumvikanisha amajwi ye twumvikana noneho abantu baranyandikiye cyane nyuma yaho bambwira bati twatangajwe no kumva umwitabariza nawe ni umuntu nawe ni umuntu akwiye gutabarizwa kuko tuzi ko nyuma yaho yagiye i Kigali ageze i Kigali n'ubu ngubu ntabwo yaburi ibirengero nawe uzi aho ari twasabaga Leta y'u Rwanda yuko uwo muntu imufata kimuntu kandi ko niba hari igikorwa kibi yaba yarayikoreye bamufata bakamushyira imbere y'ibyo yakoze akabisubiza nk'umunyarwanda uwo ari we wese ariko ko nyine batamuburiza irengero kuko ibiro n'ibyabihanirwa nava nyine ko ari umurimo wacu wo gutabariza buri wese komite yanyu imiryango irayikinguriwe mu gihe cyose muzaba mukeneye gutambutsa ubutumwa runaka rwose kuri Radio Rumuri muzaba mwisanga ndabashimiye rero kandi usibye madamu Christina muri Amerika ngira ngo abandi mugeze mu gihe cyo kujya kumariri buri masaha yine z'ijoro hafi ndagira ngo mbifurize ijoro ryiza mbifurize ubwa neza na madamu Christine abugwe neza kandi ahahe aronye mwese mwese merci murakoze rero nabona abantu bakwicyubahiro nabona abantu
twifuza twese.